ndubona hari abayobozi batandukanye buri ibyishimo iyo bihari iyo insinzi yabonetse urabibona kabisa bayobozi rero bakuru ku rwego rw'igihugu barangajwe imbere na ministri wa sport ni mushya bwana Richard Nyirishema ari kumwe na PSC we ni mushya niri mukazayire nawe rero waruhari umugabo mukuru w'ingabo z'u Rwanda akaba ari General Mbarak Muganga hari kandi n'umuyobozi w'ingabo harya bavuga gute Afandres Kagame yazo umugabo w'inkeragutabara ni reserve force akaba rero nawe yarahari birumvikana abayobozi ba federasiyo bo ni ngombwa bafande rero wabonaga ko bari bishimye cyane ku mugoroba birumvikana insinzi iyo yabonetse Jado kuva ku mutoya kugera ku bakuru kiba ari ikintu cyiza amavubi yacu bati bizaba handi numvaga abantu babivuga bari hariya batari ko kuri stade amahoro tugomba kuhubaka akaba umutamenwa yego imibare yose mu uraya majonjora ihera mu rugo you have to make your home a fortress yanze bikunze indi mibare kabiyindi rero kwa sakindi bakabyara ikindi wagira amahirwe agiye nko muri Libya ugahatanuka kuri nota watsindwa muri Benin ubwo kazahatanira wenda kuvuga uti nitujya muri Nigeria tuzagera dufite objective yuko twabona result yariyo yose ariko first of all banzuke muri byo waye mu rugo niyo mpamvu bende turi imbere n'amanota ni nota rimwe nuko yakoza feri wayo nuko yakoza feri harya bura Benin noti turusha ryari ariko yatsinze Benin yatsinze imikino ibiri yose yakiriye wayo imaze kwakira u Rwanda imaze kwakira ariwo isigaje kwakira birutwa nuko wabutabufite wa muganu yajya ambwira ngo ibirarane ngo niba ufite ikirarane iki n'iki uwo ni uwo rero ubitse mkisubitse iki byose n'ibiki byose mu rugo bikaba bitakorohera so byari ibyishimo Jado muri rusange David ndetse na Sheikh Shaiba karibu nawe muri studio kuri stade amahoro i Remera reka tubanze twakira abanyarwanda batubwire mbere na mbere uko bakiriye intsinzi y'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi kuko ni umukino abantu batari bafitiye icyizere Amavubi nyuma yo gutsindwa ibitego bitatu ku busa kuwa gatanu icyumweru gishize nago yaraciyemo igihe kinini hari habanje kuba n'impungenge ko batazaboneka kuri stade amahoro ari benshi ewe no kujya kwinjira muri stade wabonaga ko mbere hari abafana bakeya hari abafana bake ariko mu kanya gato y'abantu barimo basohoka bava mu ma office yabo ntago byatinze byibuze ubone ko stade amahoro castari giyemo abantu byibuze bagaragara muri ruhago yahani wacu mu Rwanda dufite ibibazo byinshi dufite aho turi ntago dukomeye nakunze ko n'umutoza bigarutse mahangaha ariko kuri liste y'ibibazo byongerwa ahangaha hari kirimo kigenda gikura nacyo gisatira ibindi dusanzwe dufite igice gikomeye cyane mu bigira sport igice cyitwa abafana imifanire na mindset cyangwa se imyumvire nacyo kize kurebwaho banza nacyo cyatangiye kuba kimwe mu bibazo bikomeye dufite babonetse baje kuza ababonetse turabashimira tunashimira cyane abafatanya ibikorwa ba B&B Kigali FM ku munsi w'ejo mwabashije kugurira amatike agaragara rwose abanyarwanda bakaza kuri stade amahoro gushyigikira ekipe y'igihugu amatike agera ku 1,100,000 n'abantu benshi cyane abenshi twahuraga baravugaga bati mwakoze rwose twabashije kwinjira tunashimira abayobozi ba Ulid Company badufashije kugira ngo aba bakunze umupira maguru binjire neza nta kindi cyagendeho castari bitewe nuko iminota yari yagiye David na Shehe twabwiye abantu ku mbuga nkoranyambaga za B&B Kigali aho bari buze kwinjirira n'abanyarwanda twese dukunda ikipe y'igihugu 1,100,000 samu n'aba
abakozi be barababaze bamaze kuzura baravuga batamatike ya BNB Kigali FM yarangiye ubwo undi nakanda kanyinyeri Ferigot dari na mbere umuntu yashimira uwabimburiye iki gikorwa Castari micro shehe Castari wabimburiye igikorwa Castari wabimburiye igikorwa cyo gutanga amatike umuntu yamaze akagushimira kubera ko byamutije abantu benshi ikindi nuko buriya igihumbi umuntu yavuga ko yari na aborda buriya hari na motivation byateraga akavuga ati ni nanga 30 nagomba kuza muri match ndabo nishyira abantu 30 warenzagaho byabagara akarusho ikindi ni mu mibyizi ikindi wenda umuntu yavuga ko 3-0 hari abantu byari guca intege ikindi wenda harimo nabo bakeneye amatike no kuza kuri ora match nge nkeka ko igikorwa cyakozwe n'abafatanyabikorwa cyakoze n'abantu cyagombye kukomerezaho byabana ngombwa ko tukagira intego wenda nko kuri match ya Libya ubonetse akaza kuri stade ni byiza ariko n'utabonetse nawe akagaragara ko yaje kuri stade kuburyo bwose twakwiye intego ko kuri match ya Libya twazuzuza stade amahoro Numuntu ajya nibaza ati kuki wenda bita korwa iwacu ngo bibe byashoboka ko nahandi mu bindi bihugu bikorwa bigakunda amasosiyete yacu ejo nibyo twatangiye tuvuga hariho twahuye umwe no muri MTN arambira ati urumva nka sosiyete nago ari ku giti cyanjye nge nayakuramo nka yakoherereza ariko urumva iwacu bisaba kuba abantu batwaprosha ntago ari ibintu byakwanga ko byakunda ariko birasaba ko abantu babitegura neza twese koko nkuko yisiroga yaje bivuga inyuma y'amavubi bikagaragara ko turi inyuma y'ikipe y'igihugu dushimira abo twafatanyije ku munsi wejo ariko twihana challenge yuko niba byarabaye bikagenda neza bigashimwa bigafasha ubwo bivuga ko ubutaha bitegurwa hakiri kare hagamijwe ko twakongera umubare urugero niba stade ijyamo 45,000 kitutakwiho mu intego ngo tuvuge tutoke reka tugerageze dushake 10% bya stade turebe niba twatangira kare 4,500 bikaboneka dushake 5,000 kuri Libya why oya kuri Libya numva stade amahoro nta rwitwazo David igomba kuzura oya nta rwitwazo none se ko iwacu nabonye bitabiraho byahiye iyo haraga kuruka baciyeho ko ikigega cyawe nta kintu kirimo bagucaho nkaho bategeze baharira ahubwo ni wo muco dukeneye kwataka bikomoka he kuki buri gihe iyo habayeho ko bitameze neza mubereke inkoyo uyu mukababwira muti rwarize wibagire wifashe why ariko ni ikintu tugikoroka ku mukino ariko ni ikintu giteye impungenge kinababaje exactly situ ku gihugu ahubwo nyembo na jado abantu ntago bafata umwanya ngo babitekerezeho kuko iyo babitekerejeho igisubizo kirihuta mu kuza ndemera ko hari facteri zimwe koko zanyira bayazana utubazo twinshi bariya niyo wahera kuri federasiyo cya ministeri n'abamateka ntabavugira bitewe n'uburyo bakora conduct z'ibintu byabo cyangwa uko bategura ibintu byabo hari aho bagiye bagira uruhare mu guhanga mu gutuma ibyo bibaza abantu babifata nabi nago mvuga n'iby'ikipe y'igihugu gusa so rimwe na rimwe hari igihe ubona ikibazo cyavutse kuri uyu wa gatatu ariko burya cyararemwe umwaka ushize sinzi niba mubyumva David kuri iki kibazo n'umutoza yagarutseho ya we ari kirere mu mivugire ye arasanyaka nashwanyaguza wa mugani ko babasha kumva urwongereza rwe hari kiri rusange ku isi imifanire no kuza kwimbuga nkoranyambaga Jarik ni somo ririmo kwigwa cyane niba kuza kwimbuga nkoranyambaga kwaraje gufasha imifanire yari isanzweho muri sport ariko conclusion nyinshi cyane ni zigaragaza ko imifanire ahubwo n'imigendekere yayo mu gihe cy'imbuga nkoranyambaga umusanzu irimo itanga kuri wari ikibazo munanayo bino muri matches zo mu Burayi cyane cyane muri byabihugu bitari byakomera niki jara ama stade y'abarivite
twose sinzira marebonya muri UEFA Nations League ngo ugende urebe nk'abari muri League C urebe ku mastade yabo. C'est presque vide. Ariko ama equipe nationale yo ni challenge afite kobera gukina gake. Gukina gake noneho abantu batabona impamvu nk'iya UEFA Nations League ni competition ibugo byicaye bibona ko yabafasha muri mu gutegura ariko itarumvwa. Voilà. Ibura itarakirwa. Ntabwo babona impamvu nyine yo guhatana kurimo. Icyo ni cyambere. Urumva? Hari nibirenze ibyo no kuyindi mikino. Abafana bo ntibarabyumva. Na usanga n'abakinnyi babagata ariko UEFA Nations League ibiti. Voilà. Ariko iyi ku rundi ruhande irimo irafasha byinshi. Ntabwo wenda barayumva. Kubaka ama equipe. Kuma equipe yabo ni nayo mpamvu UEFA yashyizeho. Kubaka ama equipe. Bo irabafasha mu gutegura. Buriya rero Jarik. Yakuyora imatch za Miko. Voilà. Rero Jarik mu mikorere y'imbuga nkoranyambaga cyo nandi muvuga hangaha. Kwandika userereza amavubi yatsinzwe 3-0. Comment ni nyinshi. Ariko kuvuga ko amavubi yatsinze bene 2-1 abantu bose babireba aho ngaho. Comment. Ni bisanzwe nyine. Oya, nazo ziraba nyinshi kuko nabwo nibyari byitezwe. So. Ahubwo ko wabwira abantu ko amavubi yatsinda bene. Ntago bigurisha nko kuvuga ko Rwanda nta amavubi nta kigenda. Urakoze cyane. Ibi uyu ugashaka n'umuntu bishyiraho rimwe na rimwe utanabizi. Urakoze cyane. Nabonye abantu ku mbuga nkoranyambaga barwana no kwisobanura ibyo bari baravuze mbere ngo nubwo nari naravuze gutya ngo ariko ngo felicitation ngo ku ikipe yacu ariko nta kandi yajyamo ariko ngo muri kwishima ngo mwakabije ngo amavubi se ngo yagiye ngo muri kandi ngagiye mu gikombe cy'isi se kandi bayajyamo umunsi umwe cyane kandi ni kandi oya nuko urwana no kugarura ibyo wari wavuze icyo rero kikaza no mu bindi bisanzwe hashize n'imyaka myinshi dusaba n'abaministri ngira ngo nk'abaheruka bari babitwemereye cyane cyane ngira ngo Fuma PS Shema niwe wabigarukagaho cyane National Team Policy abandi barayitunga igihugu kikagutangirukanyiriza neza mu buryo bwa polisi aho ekipe nasiyonali itandukanywa na club ikakwereka inshingano zawe ikakwereka naho wagarukira impamvu y'ibingibi ni iyihe shajari ugiye kurebuka nasesengura ubanza hari naho turengera ariko jado reka nkubwire ikintu cyoroshye ubu wenda hari ibitaramo bombi n'abafatanyabikorwa bacu hano bimaze iminsi nuva birasorezwa irubavu David n'ububizi izi gahunda za muzika iwacu na muzika sino weekend irasorezwa irubavu sintekereza ko abantu barimo gutegura iriya zira konseri zirimo kuba successful abantu bakanitabira hirya no hino iwacu mu ntara ari abakozi ba MTN cyangwa ba Bralirwa ubanza bafite umufatanyabikorwa dusanzwe tuzi w'umwe expert muri ibyo bintu byo gutegura ibyo bitaramo nabwo kubukora muri Ferwafa cyangwa gukora muri ministeri ya sport bikugira event organizer mwiza ku ikipe y'igihugu kuko ni event bigiye kuba je te jure ntago bigushyira muri position yuko uhita uba umwe expert mu gutegura uburyo umukino w'ikipe y'igihugu waba successful kuko kuba successful si amanota gusa n'abantu bakaba banitabira mbere ya organization iki kintu jado ndakivuga mfite ikintu kituma byishingikiriza aba bantu bari kure y'uburyo ushobora gutegura umukino ikipe y'igihugu organization nibyo ari naho tutagomba kurenganya organization muri sports event nibyo ariko jarike guhuza organization itagenda neza urumva na negative ways inyuma ya equipe nationale sinahamya ko ari ikibazo cya disorganization gusa no hari abantu bimereye gutyo imbuga nkoranyambaga zabahaye umwanya wo bashobora kubisoba kubona uruvugiro jado impamvu mbikubwira nk'ibi bitaramo bitangira ntabwo twabuze kubona abantu dutera ushuma ku mbuga nkoranyambaga ibintu nk'ibyo wenda kuko uwakunda sometime atarimo cyangwa se n'ibindi ariko kuko uwo muntu uteguye iyo event byose ababyiteze nawe ukabona ukavuga uti uriya arimo arakora counter attack ndi kubibona uyakata ukabona undi mu social media influencer akoze counter attack byarangira event yatangira yaba nziza wa wundi akaburizwamo ariko se ku ikipe y'igihugu uzikeje mu bantu twavuganaga nabo nka boss wa Manifa n'umu sportif ndamuzi yavuze ati ahiga turakina uyu munsi ndavuganaga bishoboka arambwira ati nzi ko tuzakina na Benedetto ariko ntabwo maze iminsi ndi bizari ibintu ndi kwirukangamo nari mfite akazi kenshi mace n'uyu munsi Janike n'uyu munsi saa 12 amatike isabwa aracyarimo muri system ngure ndavugana amatike arahari
harimo abantu batanabizi n'iki cyerekana ku Rwanda ruri muri yo campaign kujya muri Afcon n'iki kibyerekana hari gere gatunarenganya n'abantu n'ese urabwagize ngo uzabuza abantu sometime kwivugira ibyo bashatse icyo ngicyo na kigu na kusubiza muri ubu buryo ntagari wewe nyine muyobozi wa Manifa nange hari uwo nandiki yarari hanze numu president umwe mu makipa yego we anatanga yati ye harya turakintu no munsi now ari hanze suka dakoresha tacishamo ngareba makuru nibiki ariko hari kiba gikeneye gukosorwa no kuvuga ngo muri no minsi abantu baba muri sporo be kuvanga hari uburyo njye numva umuntu ashaka kuzana ingero za kera n'ubu bajye bazana ingero za kera nibyo ariko bagereranye bajye barebe difference ni izihe zihari kuko ibihe ntago bisa uretse ko nubundi nayo mateka ntuyakuraho ubu dusigaye dufite ibintu byinshi option nyinshi zibiduhugishije ubu uraza gusanga amaradiyo menshi ntago avuga imikino gusa aravuga n'ibindi biganiro bya politike bikomeye bya technology bikora ibiki byose ubu hari nonono naba YouTubers ba Ismail Mwanafunzi uri bugiye muri Israel abantu benshi bamukurikira bamukunda n'abandi bakora ibyo bakora ewe katwongereho na ba Big Energy wa mugani aho barahari nyine bafite audience ibihumbi n'ibihumbi na kwa matwi yacu ashakwa n'ibyinshi n'amaso yacu agakenerwa n'ibindi wowe ibyawe biraza kwisanga hehe kuko kuri ino nshuro abantu bafite choices amahitamo menshi sibyo urumva itangazo ryose mu gihe cya COVID nta utararyumvaga kubera ko bose bari ahantu hamwe bari concentre hamwe ariko kuri ino nshuro umwe arimo rusoma igitangazamakuru ubundi gitabo undi marareba ibyo muri Amerika undareba iby'Iburayi undareba UEFA Nations League undareba iki where championa iraza gustandinga hehe na national team yawe wowe urashaka iyihe nzira ituma abantu bagomba kumenya ikintu cyawe cyabaye mu gihugu uwo ni umuvuno ureba abanyira umupira mbere na mbere nge kangarukiraho urakoze cyane ariko no mu gusoza wenda Jado Sheikh twasaba abantu ko mu gihe ku ikipe y'igihugu utayishyigikiye ariko wizana amagambo y'urucane ni ikipe y'igihugu cyacu nta riga dushobora gukina tukanatsindwa nibo dufite ariko kukihazamo ijambo kukihazamo ijambo igihugu politiki y'igihugu kukihazamo ijambo igihugu hari impamvu baririmba Rwanda nziza iyo bagiye gutangira gukina baririmba Rwanda nziza kuki ugomba kuyisupportinga wa mbere muri logistique ari leta kubera iki jari nge kubganja aho mu gihugu ikirenze igihugu kuri wowe bundi uri umunyagihugu cyaba iki kuko organization yakosoka jari organization yakosoka pe kandi wacu bariga muri organization niba uyu munsi meze nabi rwose ntago ari igitangaza ko mu kwezi gutaha ukwezi kuzakurikira yaba nziza kurenzaho ariko umuntu ufite imyumvire yo kudatandukanye ekipe y'igihugu na ya makrebu yacu tubamo ngo wumve niba sagati ya ekipe nationale igihugu iryo jambo igihugu c'est très simple. Jari mindset yo buryo nikiriki bari kibazo gikomeye gitandukanye n'ibindi byose. Ndabyemera ko a la fin du compte hazamwe amaranga mutima ya Tapi Vert ko umuntu watsinze. Ariko igihugu ko cyamera kose gihora ari igihugu. Gihora ari igihugu ni cyawe. Murakoze cyane rero reka icyo duse nk'abagifungiriraho aho ngaho ndabakurikiye nitwa Barasibwa Joseph ati